Imana yambwiye ngo mu masaha 24 hari ikibazo utazongera guca ibyera. Vuga ngo muri aya masaha hari ikibazo kigiye kurangira. Amadeni agiye kurangira, ubwo ubushomeri bugiye kurangira, iyo ngwara igiye kugenda, buri imbaraga zose ziragenda. Tera haleluya. Yumva nuzuye umwuka wera, ngiye guhanura ibintu biremereye muri uyu mugoroba. Zamurira Imana icyubahiro, duhanure mu izina rya Yesu. Vuga ngo bimenyekane ku Uwiteka ari we Mana. Bimenyekane ku Uwiteka ari we Mana. Iyo atabaye Yeriya gutabare, iyo atabaye Esiteri gutabare, iyo atabaye Dawidi gutabare. Tera haleluya. Haleluya. Hari telefone ishobora kuguhamagara ukaraga. Hari telefone yaguhamagara ukabwira umushumba uti musenge sinzi niba ngaruka. Mbariza ngo ntabwo bugira. Arakubesha. Ubwoba umuntu araguhabya kigarika kubana ntoya, umuntu agutera ubwoba ugahindura amazina ukihisha hanze kandi ugira iwawe kubera ubwoba. Icyemezo cya kabiri ni kiva mu bwinshi bw'abantu, cyo twita majorite. Wowe kavuga ngo sinabyemeraga, ariko ubw'abandi benshi babyemeye, nanjye ndabijyamo. Icyemezo cya gatatu ari nacyo nshaka, ari nacyo mu ijuru bashyigikira, ni icyemezo bita determination, icyemezo mvamutima. Hamwe uvuga ngo kama mbaya mba uko byagenda, nicyo Dawidi yafashe yica Goliyati. Ntabwo Goliyati yishwe nibuye, ni nayo mpamvu yamusetse aramubwira ngo ariko mu Bisirayeli habuzemo umugabo utekereza ugira logique. Urareba size yanjye, urareba taye yanjye, byakishwa nibuye. Icyemezo kiraza kiramubwira ngo singe waguteye, nagutereye mu cyemezo cyitwa ngo Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo irakunga. Biza kugabizwa ni ugufata ikintu cy'imbaraga kitakuvunnye. Uraza kunyuma. Bwirira umuntu kwegereye iburyo n'ibumoso, umubwire ngo uyu mugoroba dufata ibyemezo. Hari ibyemezo ugomba gufata. Ukabwira ijuru ngo narambiwe ubukode, narambiwe indwara, narambiwe ibyo bamvuga, narambiwe kuba njyenyine. Ibyo barambiwe n'Imana yabirambiwe mu izina rya Yesu. Hey! Sawa. Ibyemezo cyo nicyo basaduraka na Meshaki na Abedenego bafashe. Uzi ukuntu babwiye umwami, baramubwiye ngo Imana dukorera ibasha kudukiza. Sino nubwo itadukiza, twe turi determine. Ugira ibintu ufatira imyanzuro, uvuga ngo uyu mwaka ntuzansiga nkodesha, ibyo Imana itakoze mu kwa mbere yabikora mu kwa kabiri. Niba kubwira ngo bizaca he, ubabwira ngo haracyari ibyiringiro ko nawe igiti cyatemwa. Niba kubwira ngo muganga yarasinye, ubabwira ngo ni Imana ihindura ibihe. Niba kubwira ngo ntibyakunda, ubabwira ngo kuko umwami Imana izantabara. Nicyo gituma Eliya afata icyemezo ajya ibwami. Nasomye Bibiliya irandyohera, nta muntu wamutumyeho, niwe wagiye y'ibwami. Barababwira ngo mubwirire haba uko mushaka. Baterekura mushakira icyo ufite rande bati ntayo. Nese uramushakira icyo mumubwire ko mushaka, ngo haba arasohoka. Eliya avugana n'amagambo abiri, aramubwira ngo nkurahiye Uwiteka Imana ya Isirayeli nkorera iteka. Nabirebye nsanga nta cyemezo nshobora gufata cyagira ingaruka ku buryo mu nyubaha. Ubundi ibyemezo bibiri byabayeho bigakora ku bantu kuva isi yaremwe, ni icyemezo cya Eliya na Covid. Eliya yaravuze ngo ndashaka gufata icyemezo gituma abantu bose baringanira, bose bakamenya ko mu gihugu harimo umuhanuzi n'Imana. Aravuga ngo mpagaritse imvura, kuko ibwami barayikeneye no mu cyaro barayikeneye, abakire barayikeneye n'abakene barayikeneye. Imana igiye kugukorera igitangaza kiguhuza n'abantu bose bashatse ukabura. Wate haleluya niba unyumva. Hey! Amen. Covid se yatumye muringanira. Aramubwira ngo kandi izongera kugwa nimba ishaka. Ngo haba aramureba, arebye uburyo areshya, ko ariya naramusumbaga. Niba birivuga ngo yari mugufi, murabona ko nge ndinganiye. Ibyo biravuze ngo naramusumbaga. Nawe ibibazo ubona asumbaga rero uko yareshyaga. Aravuga ngo kandi si nibyo gusa, n'ikimena cyo ngikuye ku butaka kugira ngo mutazabesha abantu ngo yarayiguye baryana. Kugeza igihe ngewe Eliya. Ntabwo yavuze ngo kugeza igihe Imana. Ndashaka kukwigisha umwuka wa confidence. Vuga ngo confidence. Mbwirira umbanuka yagira umubwira ngo utariyizera Imana ntiyakwizera. Banza wiyizere, ubanje wiyemere, ujye uvuga ngo ndi umwana w'ibwami, uvuga ngo ndu munyeganyeza umubwira ngo jureka kwipfobya. Apostle ujye mureka kwipfobya.
uzi ko abantu baguhuza n'amateka, bakaguhuza n'aho uvuka, bakakuvuga n'amashuri, bakaguhuza na karitsiye, bakavuga ngo hazahagera, aha ntabwo azahagera. Ariko mperutse gusoma Bibiliya, Yeremiya 29:11 haranditse ngo erega nzi ibyo nibwira. Wate haleluya! Nzi ibyo nibwira, nzi ibyo nibwira. Bareke ba papa, nzi ibyo nibwira. Ndashaka kwigisha umwuka wa confidence. Icyo wiyita nicyo uzabaco. Uramutse uvuze ngo nzapfa, wageze mu kwa 8 wapfuye. Ariko uvuze ngo sinzapfa, nzarama. Abantu baragupfobeje, igihe gihe kirahagije. Munkubitira high five mubwire ngo enough is enough. Ibyo bintu birahagije. Kuva wavuka ni wowe, kuva wasenga ni wowe, ibyapfuye barabikubekera, ibyananiranye ni wowe babishiraho. Nagutumweho hari ibyo Imana iri kwibwira muri uyu mugoroba. Ndashaka kuguhanurira, urasohoka hano status yawe yahindutse. Narivuze ngo urava hano status yawe yahindutse mu izina ryanjye. Bibiravuga ngo ndirabura ariko ndi mwiza, nabitewe n'izuba ryagabuye. Umva ubuhanuzi, uku kwezi kutararangira profile yawe irahinduka. Narivuze ngo profile yawe nahuye n'umugenga w'ibihe. Yesu taburukwa kagenza avuga rimwe kandi igikombe cyanjye kiraseseka. Ariko waretse kubigira iby'abandi ukabyakira. Urasubira Kenya, status yawe yahindutse. Urajya Australia, profile yawe. Abantu bari bakuzi kera bagiye kukuyoberwa, bavuga ngo niwe cyangwa siwe. Umva ubuhanuzi, ugiye gutungurana aho ukorera, aho utuye, aho usenge. Nubona umuntu muri kumwe atari kubyumva, uhaguruke ngo uhaye uburenganzira. Buri wese yirwanaho, wabona atababara ntawe. Umuntu wese amenya umusonga we. Nubona atabyumva, uzi imbere y'Imana uvuge ngo ninjye wa mugore naje gusuka amagana. Ahabo ngo Reberiya baravuga atareka abantu barasara barakore mujya muvangira. Uracyanganye iki wikimese wakijyana ngo abwira Imana ati nabishoje ibyanjye. Imana iramubwira ko wagaritse imvura wowe uzabaye. Uraza kubahe kufasha icyemezo kiri rusange. Abwira Imana ngo nabishoje simbisubira aho kubuhashaka. Mumfatire mu kiganza umubwire ngo kuko wagiye mu byayo nayigiye kujya mu byawe. Umubwire natabyumva umusimbuke ndi guhanura, kuko bagiye mu byayo nayo izajya mu byawe. Kuko bambereye ihora mutima, ukabuha kubana gukunda. Nicyo kizatuma. Yes. None igikombe cyanjye kiraseseka. Imana iramubwira ngo noneho reka dukore inama gato mu ijuru turebe ukuntu tukwaranje. Reka mbabwire impamvu mu ijuru kudutabara bitagorana, ntabwo bacererwa. Amen. Guverinoma yo mu ijuru igizwe n'abantu 5 gusa. Niyo mpamvu gufata ibyemezo byoroha. Icyambere ni Imana, kabiri Kristo Yesu, gatatu umwuka wera. Kandi abo bose ngo barihuje bakorera mu bumwe, ubwo turababara nk'umuntu umwe. Kabiri akaba igurupe yitwa abakerubi, hakaza undi mutwe witwa abaserafi, bibaye gatatu. Hakaza undi mutwe witwa ibizima, hakaza undi mutwe witwa abakuru. Urumva abantu 5 gufata ibyemezo niyo bakwerezanya message gusa. Nisho bakora inama, baravuga bati umuhungu turamugenza dute, turamutabara dute. Ngo ava umuntu aravuga ngo harakagezi, harano rakagezi kitwe Kerete ko ntabwo karasima. Ako nako tujya dusigariza abantu banyubaha. Umva ubuhanuzi, Imana igiye kuguhera abandi baburiye. Ntabwo unyumvishe. Narivuze ngo Imana igiye kuguhera aho abandi baburiye. Nari manuye ngo Imana igiye kuguhera aho abandi.
ugenda uvuga ngo amafaranga yarabuze, ninde wabikubwiye? Amafaranga yaburiye he? Hari banki yigeze ica? Ubundi se yarabuze wigeze uyagira? Ngo muri iki gihe ngo abagabo barabuze wigeze bangahe? Ushaka bangahe? Hari kereti yawe Imana yagusigarije he? Haleluya! Tosare barida. La cosa ndele. Talasha gra. mimi ni gaina kofega Wewe mwana wo kuca. Niki kiguteye kuririmba ugaturagara utera hejuru umuntu uvuye ibwami kugabana batuja ni wowe icyakora abakozi bo turabyemeza